ufata umwana w'umukobwa yewe ngo ni umwana we ukaryamisha mu nzu ngo bari mu kazi ariko buri izi imbaraga bagutwara uzi kugira ngo rero umwana nkakuriya kure ubwo gira ngo uramuhemba rero mama nge mba numva nta kibazo mfite nta makuru mfite n'ubwo biba binambaga bari injijisha rero ndabizi nuko wango rero ubwo nari ndi mu nzira ntamboka gutya marika arankangira arambwiye ngo ninsengere ngo dusengere Diane cyane Ego mama Diane amakuru yanyu amakuru ni meza siko mwana musanze n'undi mu kazi kenshi muje kudusura mu byarawe ese kuko tujye kureba na Diane ahubwo sinza ahanda I'm going to go to the house. Cyambere cyo nabintu by'urukundo rwanjye nirwubakiye ku mafaranga nirwubakiye ku biki urukundo rwa nyarwo ngiye rw'umuntu ngiye mu nda kandi uko byagenda kose nta muntu uzakura Diane anga ntabwo bizaza sugwa witanga ibitsi yawe umwanzi umwanzi mwese ubundi wowe kuri hano wenyine bivugisha uri mu biki ayiba byanze kwa mutegeza niba tari butinde ntaga ari butinde byanga niyo yaza bitinze ndatamo ariko mwoye ne yarara nategereza aha gose no wari umushakira we we nta kibazo nta kibazo niyo mutegereza bena ko kaje ni koko kurya na aramutse atanaje mwana no ya nta utwara mu bajyana wa gukinisha bajya kubyo byana tazi kwa kwa gute bya kwa bantu bakuru I'm going to go to the house. Shadiano, who's Robin and Noj? I won't and Jenny Fatang as a Nigunganga Nanjum Jan Chuizugomo, the Kuzunguza. Say, why, Richard Bassi D would have passed me the judges in one of the general in the room and visit the public. They're now looking for shit. I don't know what to do. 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 I
Ah, none se enda bona no muzungu yanasinziriye. Eh, wangoye amahire ku kuramo. Eh, yaragaragara pe. Ese akunda kuryama cyane ahari. Eh, akunda kuryama byo. None se kwa se bete ko twe gutaje kudusura. Cyane ne bete nari namusuye ariko nari ndabafatiye umwanya gihe nawe menye ngere mu rugo. Ndero kumpanga ariko. Ndiko pana nzahagere nawe ngusure ndebe mu rugo. Urumva muza muhora muza kudusura ariko twebwe. Erega mwabaye umuryango guhera watora gurura mugabo wa Betty. Ye nise mbona muri abana beza cyane. Biraho nyine ni ibintu bisanzwe. Oya abantu bakora ibintu nk'ibyo mukora ni bakeye. Ni bakeye se. Ni bakeye cyane. Ariko nibyo ni bakeye mama Diane. Ni bakeye kugira ngo uzabone umuntu. Bari tanje. Umuntu asa wabona umuntu munze ukamucoye. Oya yari. Bisi ni bamwe babanyura. Barabikora. Kurya kagota kigenda. Cyo muno nta mutima w'umuntu yabafite. Nyine abantu bose ntago barimye kimwe. Ariko ngiye kuva nasanga rukundo hano. Mwara mwita yo mwara koze ibishoboka. Bakanamuvura mama dia. Nuko kandi nawe yamubonari nawe bamuvuye. Nahise mbona umva nahise mbona rwose umva murenze. Aya nyine bira ni ibintu bisanzwe. Ahubwo se mwibwa ndi makuru mu rugo bimeze bite bibacamo. Bete yanambwiye ikibazo cy'umugabo we. Nanubu ni kwa kundi ntaragaruka. Abagabo b'iyi minsi bura nabishaka azagaruka. Eh azagaruka mu dia. Azagaruka Imana yahari kandi nabwo natagaruka rega mu madani. Barabuze ndagaruka bashaka undi mugabo ndeshe. Ubu bashaka kundi. Ya kare nawe sa ntashe n'umuntu w'ukura wa mugabo yaneshe n'umuntu. Ariko uracyari muto wamushaka da. Ese wabaho nta mugabo ufite nubwo kandi ukiri muto. Ah bari tandisi ya baritanje nyina baritanje ariko umuntu nyera ugomba kwegera mu gusoma agiye kugira ese Diane na telefone yagiye nyinga umuntu namuhamagara bamuka ago kwa yine telefone se sinye ako nabwo twaye ku telefone imaze iminsi ifite ikibazo kereka namuhamagara ese oya nabwo twa mama imaze iminsi ifite ikibazo telefone ye sinzi no kwigeza kumubwira mugara ko nzaba namufira nakayikoresha ariko imaze iminsi ifite ikibazo Habatse ko musanze ndi busy ndabona ndi kuganira bikeya. Oya nta kibazo. Ariko kakaba katugoye cyane. Oya nta kibazo. Ahubundi ibindi byo rwose ni ibisanzwe hano nta mutima mubi uko mutuzi niko turi. Oya mujye mubana neza buri ibyo icya mbere ni ukubana amahoro. Niba wagiranye n'akabazo n'undi mwakwicara mukagakemura ariko nibyo. Y'amakimbirane ntibizabaze. Bigaragara ko mwarimu ku mediyani. Ukube turamukumbira ndetse mbese ishize sinyinshi. Nyinshi kabisa mwari urwumuzi rwari rwinshi kwifata mu kaza kumureba rwose. Harashize igihe nyine ariko nyine umuntu aba agomba kuza akanyaruka akanamureba aho wa mugani wa Madiyani. Erega no kuganira n'umuntu biba bikenewe buriya ntabwo wamukerera iyo ngiyo. Umwana ndabona yigaragambije. Arabyanze mwana. Ni kiyuma yangaze cyane. None ubwo habaye iki kibazo rero uzarebe nani ubwo azavanga ibaze umugore wambwiye ko afite amafishi abiri ifishi yanditseho papa w'umwana we n'indi fishi yanditseho undi mugabo gutyo gutyo ubwo se wambwira ko mama wawe aragushakira amahoro aragukunda ni amafaranga ashaka n'ikiza ashaka mu by'ukuri byanjye ukuntu neye rero mama ndamwuba sibyo ariko kuri iyi kesi yo ndaza kumwuba ukasize ko naza kumwuba reka nje nako wanjira bibi nje yo mundu muntu ni we mba nkunda sibyo oya bigenda gake shiri bigenda gake bigenda se we uko batari kongenza gake ninkomeza kubabembekereza na hano baranyirukana barananyura mu nzu yawe
gusa nanjye ntago nziko ngiye kubigenza. Wowe umva ko ngiye kubigenza. Sibyo? Yahangane ntago uri kugwana wewe. Sibyo? Ndabizi yo nahari wenda asigara na wenda munashwana akubwira nabi. Ariko ni by'igihe gitoya. Nanjye ndi gutekereza cyo gukora. Ngo ndizi none subundi ko yaje gusura. Kuki yahisaguma hano? Uzikambira ngo azabana rukumbwe muri uru rugo. Sibyo sinanjye ndi kugubwira. Yes. Kuva yarasanze ngo ngiye nawe dukunda. Azavanga hari uko umubano wanjye nawe wanjye. Ako cyo bisiko na Rodriga birimo. So Rodrigo kumuzi urumva yabura gute ko hari ibintu ngiye bijya binancira bikantambaza. Rodrigo ko ntacyo mutana. Rodrigo ko afite akazi ke iyi nzi kabari yawe. Kuki Rodrigo utamwirukana kandi bajye kuba hanze? Ubije bose ndayibanga. Bose ndayibirukana mona. Oya ariko nanone. Icyo kintu giye gukora. Cyari umuntu abagoye. Cyari n'ukora ibyo ngiye. Bose ndikari kumbura. Oya tugende basi tugende mwereke.